ngo mu buzima busanzwe murabizi ko ndi umwarimukazi nkunda abana kandi ni umuhamagaro wanjye numva ntewe ishema no kuba umurezi nkarerera Imana nkarerera itorero ndetse n'igihugu cyanjye. Amen. Rero umwaka ushize Imana yanteye iteka mba umwarimu w'indashyikirwa mu rwego rw'igihugu. Ndashimira Yesu wanyizeye akantuma. Haleluya. Ndashimira Kristo washimye ko namuhagararira, umwarimukazi w'umukristo, amplisi w'umugore. Twari twatoranyijwe turi abantu 5 mu gihugu, buri wese ahagarariye intara ye. Tugeze imbere y'abantu bagombaga kudushyira mu myanya, birangira ari njye ubaye wa mbere. Ndashimira Yesu. Ntabwo nakoresheje ibiremereye imiti y'abandi, ahubwo ni Yesu wavuze ngo genda uhagarare hariya ufate umwanya uvuge. Bamenye igihembo gikomeye, bamenye ikinyabiziga cyitwa moto cyashya miliyoni 1,800 harimo n'ibyangombwa, memba ibihumbi bikeya cyane, ni nka kimwe cy'ijana. Ariko ndashimira Imana yangiriye neza ikamagarika muri uwo mwanya, numva mbikunda kandi maramaje kwamamaza Yesu no mu kazi kanjye ka buri munsi. Muracyabishyigikiye Yesu yamamare? Mwari w'abami yamamare? Uyu mubyeyi mama Mugisha nkoze ku mutima ashimira data wa twese ibyiza yamukoreye. Hari ukuntu umuntu ashima ukumva arimo aragushotora. Haleluya. Muri Bibiliya byanditse ngo nshima umwami wo mu ijuru nindangiza ntanga ibyo mushimisha. Ibintu byo gushimisha Imana mureke tubihigisha imbaraga. Mama Mugisha, Imana iguha umugisha, uranyigishije. Umukecuru w'imyaka 30 kwitwa bebe mu rugo iwe, umuntu wese abisaba Imana. Haleluya. N'umushumba byamubera kubibwira umuntu umuri iruhande, nawe byakubera, mureke tubisaba Imana. N'uwanjye uvuga makeya uyu munsi, Imana mbabarira mbebeze ningerayo ndumva mise mbikumbura. Haleluya. Narinde kubabwira ngo ubwo Yesu atukugira nta muntu wamutwirukana. Ibintu byose twifuza mu biganza by'Imana birahari. Mureke tuba abatoni ku Mana, ibindi byose izajya igenda ibidushakira, ibiduterekemo, tubyibuhe, twishime, dutete, imizi izarinde z'uruyenzi nta kiza Imana itwimye. Amen. Imana ibahe umugisha. Izina ryanjye iri ku mutima
Kristo imarinda muhamya ubwishingizi bw'indwara zacu niwe ubwishingizi bw'ibyacu byose niwe ubwishingizi bw'abacu bose niwe ibyiringiro by'abera mu isi Yesu Kristo Mana y'uko izina ryanjye riri ku mutima we bakugirana mwami bamwirukana mwami wacu batumugira bakugirana mwami bamwirukana Mana y'uko izina ryanjye riri ku mutima we bakugirana mwami n'umwe bamwirukana mwami wanjye bakugirana mwami bamwirukana sawa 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 umukunzi mwiza mu buzima akora ibikomeye ibidashobokera abantu ibidashobokera ibyo yasabishoboye yarabishoboye ishingiye abagore ishingiye abayahudi amahanga aramanikwa ishingiye yosefu potifari aramwemera nawe umwana wasiteka Yesu Kristo ntacyo uzamuburana ibyiringiro by'abera mu isi Yesu Kristo gusa mushumba mwumve yuko izina ryanjye riri ku mutima bakugirana mwami bamwirukana uyu mugabo bakugirana mwami bamwirukana Mana y'uko izina ryanjye riri ku mutima we bakugirana mwami bamwirukana mwami wanjye bakugirana mwami bamwirukana Mana y'uko izina ryanjye riri ku mutima we ukakugirana mwami n'umwe bamwirukanaho ukakugirana mwami n'umwe bamwirukanaho ubwo Yesu atuvugira batwirukanye mu mazu tuyavamo twabuze ubwishyu bakwirukana mu kazu kakavamo ariko nihashimwe Yesu waje iwacu nihashimwe Yesu waje iwacu mwongere mudamburire ibiganza tumuhe icyubahiro tumushimire arakabyara abakobwa n'abahungu bamwubaha yatugiriye neza dufite impamvu zifatika dufite n'ubuhamya bufite ibihamya Imana ishimwe ko yatwemeye ititaye kuri kavukirezi wacu ititaye ku biro dupima ititaye ku buranga cyangwa amashuri Imana muyinyongerera amashyi tuyishimire ndashimira Yesu watuzigamye Yesu yaratwimanye muri iyi korona ntabwo ari imbaraga zacu ntabwo ari ibiro byinshi twapimaga ngo twarayinaniye ariko Yesu yararwanye urwanya n'agahugu gato ku ikarita iyo ureba ubona ari akadomo ariko Imana yaratwimanye ndashimira Yesu watuzigamye ndashimira Yesu
Ikomeze ikore
akomeze akore umuntu utarakurushije gutera iyi ntambwe aza gusenga ntakagutera ubwoba Imana turi kwirirwa imbere irusha ibintu byose amaboko murakoze genda bizi neza Imana iri muri twe Imana ikomeze ikore haleluya abakunda gusenga haleluya utakurusha gusenga ntabwo gutera ubwoba utakurusha gusenga ntakajya gutera ubwoba utakurusha kwizera ntakajya gutera ubwoba utakurusha kwihangana ntakajya gutera ubwoba kuko waguhamagaye abarusha amaboko kandi waguhamagaye yose arabitegeka kuko waguhamagaye abarusha amaboko kandi waguhamagaye yose arabitegeka mutima wanjye we uramenye hariho bituze hari igisubizo haleluya bituze hari igisubizo bitandukanira ziripa mutima wanjye icyambere uramenye utuze kandi ukomere bituze no mutingira hari igisubizo haleluya bituze hari igisubizo bitandukanira abari mu nzu y'Imana batunzwe no gusenga ayo mashyi yanyenyera Imana gusenga irumva utakurusha gusenga ntakajya gutera ubwoba utakurusha kwihana ntakajya gutera ubwoba utakurusha kuba maso ntakajya gutera ubwoba naho yakurusha ubutwari wowe ujya umurusha Imana kandi waguhamagaye yose arabitegeka naho yakurusha ubutwari wowe ujya umurusha Imana kandi waguhamagaye yose arabitegeka mutima wanjye uramenye utuze kandi hariho bituze hari igisubizo hariho bituze kandi bitandukanira mutima wanjye we uramenye utuze kandi ukomere bituze no mutingira hari igisubizo bituze no mutingira hari igisubizo bitandukanira bemeza umutwaro Imana twarayisenze dushongera tugaburira twayisenze turi mu midugudu byayo twayisenze tutagira aho kuba ivugana natwe ngo nza abafite nza haleluya hari igihuha ndabicika yewe inama wazipanga nshuti zawe n'imiryango bakagutera umugongo niba dure kukubwira yuko ejo utazaramuka nawe ujye ubabwira yuko Imana ibarusha amaboko utaruhukagiye ejo uzabura nawe ujye ubabwira yuko Imana ibarusha amaboko utaruhukagiye ejo uzabura hari igihuha ndabicika yewe inama wazipanga nshuti zawe n'igihe bose bakakwibagirwa niba ure kukubwira yuko ntacyo uzimarira nawe ujye ubabwira yuko Imana ibarusha amaboko utaruhukagiye ibintu byose Imana ibirusha iki gira gutya uyibwire gukomeza ubirusha amaboko abakwanga ibarusha amaboko abakuvuga nabi barusha amaboko yewe inama bazipanga nshuti zawe n'imiryango bakagutera umugore kukubwira yuko ejo
Uramenye utuze kandi ukomere